living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living. Ay, güey. Ubu ni umpemukiye koko. Ufite ikihe kibazo? Ese ubu mwoye iki? Uko nabyutse nimereye neza, ubu si shitani ugiye kunteza. Umuntu w'umugabo mu gitondo uricara. Nese nicara. Ko nta kazi mfite, uragira ngo bigende bi. Iyo utagafite ntabwo ujya kugashakisha ubyuka uraritse ubuntuze hano mu ntuze. Nese reka nkubaza, ubundi ufite ikihe kibazo? Ko nta mafaranga wabuze, ufite ikihe kibazo? Buri gihe uko dushaka amafaranga uzajya kugurisha isambu se. Isambu se? Ubwo isambu nishira. Ninjye uzabugezweho. Nisi iyo bimbwira neza utamenyeho amazi ntago warasaze. Ntago? Ubu ngubu byutse unkura muri moto. Muri 2024 ntabyo ngibyo uzabinzana. Byo kujya gushaka amafaranga. Uri kumva? Ese uri kumva? Ese ubundi ufite ikihe kibazo? Gende kwibaza ubundi ufite ikihe kibazo. Tuza gato nkwereke. Tuza. No, ntabwo uruzi umuntu abyutse anyuhagera. Uri kwitonganisa. Ambara ujye mu kasegero. Wagiye ucisha amacu ubu kandi ubu nsaze nakujidu. Ariko mwihorere shamu urusazi yoshwa no. Indujidu. Oya. Ngewe. Chanara kwishakiye shanye ngira ibyo ushaka. Gira bwongo. Suba akazi bunini ndagashakira. Ntugaruka hano utambira ko wabonye akazi. Uri kumva? Turakumvikana. Gende sibyo. Njye natwe turakumvikana. Simba. Gira ngo ibintu byose kubitoheje ndagenda nambaye ibintu bito. gira vuba. Kangende ndanahura n'abana beza. Uri kuvuga ngo? Ndimo ndavuga. Reka ngende njye gushaka akazi keza. Ndakeka zigeze. N'undi nta koroha. Ngaho nshakira n'ingofero angerera izuba riri hano ntabwo nabishobora. Sibi. Ibi nabyo urabikenera. Okay. Ciao. Ariko njye mu kazi ariko ibyo bintu nawe ujya ugabanya. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build-up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Umva! Koko! Yo! Koko warakuze disi! Ngwino mubwire yo Koko! Warakuze! Akuse bitumye. Se Koko kuri kugira nka Gakoko kamaboko ngeze turaziranye. Ngo narakuze se ubundi narumwe. Naho utangiye kunuka nti. Ngahakira bumfashije we. Ngaba se bufasha ariko tuganire nta mutima mu bufi. Ngapfa kuvuguruza. Tujye inama sibyo? Hariya barimo kubaka mu kwanjye. Siri kumbana se bafite n'amafaranga. Kompanya ari makeza. Nyine ndose. Aretse hari akantu ushaka kumurera urabyemera? Urabangaye. Ushaka ngahe? Biraterwa n'ako kana kari kambara y'ubutunzi. Hano hafi. Noneho ndagira ngo tujye nyine ahantu abantu batarenze. Ariko sinzi n'ibintu wari wicayemo. Ese utugende? Uri kugenda unyura? Oya biri. Umvaje. Ikiriko. Ubwo tugeze hano hari abantu hatari abantu. Urabona nta n'umuntu uri gutambuka. Umva se nsomanye. Mama faranga. Kakira base fa. Akira n'ayandi kama kabiki. Ndabyanze. Se wa mugabo ko mbona umugabo ukuze. Ushaje n'umusaza ungana na papa. Kubera icyo uri kumbwira ngo musoma ubundi. Wawe se urabona ngana na papa uziko namyaka. Wowe uziko muruta? Uziko namyaka uziko mgiye mfite imyaka 22. Ego mana yaje. Nukubera ubona nariye neza nkazana ubwanwa ukagira ngo narakuze. Kandi ushaje. Maze n'iminkanyari yaraje. Mba nyine nkubwira ikintu nagushakiraga koko. Sibyo? Ngambwiye. Ihangane gusa. Umunota umwe wonyine. Akira ngo na yandi. Sibyo? Umwe ntundushye. Sibyo? Urabona reka nkubwire. Umunota umwe sinkurushye se bigende gute? Mba nyine nkubwire. Ndayabika da nayo ndayakenyerera. Mba nyine nkubwire. Nyine nshaka kugira tukagira. Kugira iki? Nyine tukagira. So ntabwo rusubira umuntu mukuru se. Tukagira. Tugira iki? Gahunda. Gahunda no ngenda yigira. Nyine nese ubu iyo mbana afite gahunda twabare mu muhanda. Ese kuba nkuzanya hano mu gihe uri we ntabwo uri kumva nyine ikintu nshaka. Ntabwo ndi ku waki wagwani n'ibiki? Uziko ariko shawa muntu uranashaje rero. Wikwigiriza nkana basakira fata yandi. Wewe yame gusa. Ubu ngubu umugore wawe yiriwe mu rugo. Umugore ngiye nta mugore ngira. Ubwo ko umuntu ungana nkawe se nta mugore agira. Imyaka 22 mfitira umugore. Umugore wanjye yarapfuye. Ninde wakubwiye ko nge buretse nyine umva ariko wakwihanganya ariko ntukajye witeza abantu mu muhanda. Urabona sinkajye ngirane ngiye mu mategeko ngenderaho ntabwo njya nkubita abagore. umva ahubwo
akazi nagutumye gushaka n'uyu mukobwa wakabonyemo umukobwa se n'uyu nguyu wakabonyemo umukobwa nari ndi kumuha ubufasha hano nawe uwo mukobwa nari ndimo ndamuha ubufasha sibyo ako si bundi mwe muri si wari ufite ikibazo umva nkubwire mwese ndagukubita tuza nimba udashaka ko mukubitira hano mu muhanda tuzi ibyawe turabivugaho ikibazo uri kumwe uyu mukobwa ni uyu mukobwa ni uyu mukobwa nsanze hano niba sinzi ikibazo yari afite niba yari afite ceceka aho ngaho nsanze ari gutaka ndavuga ni reka mufashe use gufasha umuntu ceceka nyine banza ureke kunsakuriza bite byiza twana kabasi bunde kuyo ubu ufite imyaka ingahe ku buryo ujyana mu gihuru n'umuntu ungana gutya ntabwo twajyana niko mwabaye kubona abasaza mukabakurikira ubu urabona umva wowe ndagukubita ureke kumena amatwi mva mu matwi nta kuntu waceceka urashaka amahoro kubita nureba nabi ubu uyu nguyu niwe mujyanye hariya akujyana hariya guha udufaranga nimba ari umukire uziko nta n'ubwenge mugira ngwino hano ngwino cyangwa ngo ucishe mwishyi dore mwumva nabi uyu nguyu mwahuriye hanyuma muhuriye hano murinda kugera hariya mu gihuru mugiye gukoramo iki agusanza akugejejemo hariya gutaguteruye ntabwo najyanye nawe ntabwo wajyanye nawe si we nsanze hariya hano yewe uwo mugabo nta nubwo muzi uri no kumbabuza mu kaboko nimba utamuzi mugejeje hariya gute muri kumwe simbasanzwe muzi umwanya namaze mbareba we baragushukaga umugore w'umuntu yarapfuye nawe ukabyumva niwe mugore we umugore navugaga ni ufite amafu subona ko mbana uri ko nta kuntu areka kumvuzaho induru si nawe ndi kubaza umva nkubwire wowe umva nkubwire n'undi munsi nzongera nkubona irukankase mbese umva nkubwire umva wowe tugende njyewe umugore navugaga wapfuye niwo mu mugani wari utwite n'inara akoreka nkubaza ubu hagize umuntu mbona ntagukubitira mu muhanda reba inyuma hari abantu nyine reba nk'umuntu ubu mbona nyine ndi umuntu w'umugabo uri umugabo wowe urajya tugiye kugenda mu rugo nimba ushaka amahoro sibyo tugiye kugenda mu rugo unsobanurira umugore wapfuye wari uri kubwira ko ari agakobwa reka n'uwo mu mugani buriya ubona utaba witeza se nk'umuntu ubona umugore umva mubwire ngo tugeze mu rugo tuzi n'undi ntaho wancikira ese ubundi uhereye ku muhanda ariko reka mubwire rwose ibintu wabibonye nabi ntabwo ari kuriya byari bimeze ukuri no kubitekereza ntabwo ariko bimeze nshaka ko usobanurira tuzi ubundi usobanurire se ngewe ibintu navugaga tuzi ntubyegereze ubu naragendesheje hari igihe nzahunga ngende amazi yanzu ubundi nsobanura basi urakoze kumbabarira sibyo ubwo tugeze hano ugatuza sobanurira umugore wawe wavugaga wapfuye inde kubyo ntabizi kuki ninde udatuma nongera kuraka umugore wapfuye reka nkubwire ntabwo nari ndi kuvuga umugore nyine umugore wapfuye ninde buretse mbukubwire wabonye uriya mukobwa ko yari atwiye njye nasanze inda irimo iramurya ntabyo nabonye sobanura nyine nasanze inda irimo iramurya ndangije ndamubwira nti hari umugore
wari utwite urumva arapfa noneho umugabo we ajya kuri polisi akajya avuga ngo umugore wanjye yarapfuye noneho wasanze ni kuvuga ngo umugore wanjye yarapfuye umugore wawe nyine namubwiraga iyo nkuru ko wari uri kumubwira namubwiraga iyo nkuru ko wari uri kumubwira inkuru ko wamubwiye ko ari umugore wawe undi mugore wari ufite wapfuye nini kandi ari iyo nkuru navugaga yo mugabo wagiye kuri polisi akajya avuga ngo umugore wanjye yarapfuye nese urumva nawe kubivuga gute noneho uje usanga ndi kuvuga ngo umugore wanjye yarapfuye wowe ugira ngo ndi kuvuga ngo umugore wanjye yarapfuye yapfiriye hehe ku buryo kubwira kujya gushaka akazi warangiza ukajya kwirwamo n'umukobwa ariko reka